ni umunsi wa gatanu wa Noveni tugiye gukora amasengesho atangira. Ni indirimbo twihitiyemo, reka tuvuge Nyagasani ni wowe Roho yawe. Abanzi banjye nibazanyishimire bo Nyagasani ni wowe Roho yanjye yaramire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ngwino Roho Mutagatifu. Usanganye imitima y'abakwemera bakunda. Koherereza Roho wawe byose bibe bishya. Bizabone guhinduka. Dusabe. Mana abakwemera Roho Mutagatifu. Turagusaba gukwirizwa nawe gukunda ibitunganye. No kubona guteka kwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani. Ibyaha byose ndabyanze ko binteranya nawe. Bitandukanye rero ntukandenge iteka. Cyaho binyize sinshaka kubisubira. Ndashaka kuwawe. Amen. Nyagasani nyirimpuhwe, kiza yawe yihirwe, abo muri iki gihugu bose, abacu, abatugirira neza, ndetse n'abatwanga ubakize, abadutegeka bose barinde, abanyarwanda batukuze ubahe kukwemera, abahakanye n'abanyabyaha bakuyoboke, abatunganye bakomeze, abari mu rugendo basohoze ubuhoro, aboro n'indusho batunge, ababaye n'abagiye gupfa bakize, maze roho ziri mu purgatori zicyuri wawe. Natwe turinde muri iri joro n'igihe tuzapfira tuzapfe tukwizera. Amina. Ndakuramutsa Mutamariya, uzuye n'impuhurana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu Umwana w'Imana, yari Mutagatifu umubyeyi w'Imana, abanyabyaha, n'igihe tuzapfira. Amina. Mu mwanya w'isengesho rya Bikira Mariya w'Ikibeho, nateguye isengesho ry'abavanywe mu byabo n'intambara, ryanditswe na Musenyeri Nikugize Focus. Mumbabarire, dufatanye gutekereza ku Banyarwanda bose bari mu buhungiro n'abandi bose bavanywe mu byabo n'ibyabaye mu Rwanda. Dawe Mana Ishobora Byose, abana bawe twese uratuzi. Uziko muri iyi myaka Abanyarwanda twababaye bitavugwa, intambara yahitanye benshi yangiza byinshi, twabaye mu kaga duhunga iwacu dusiga ibyacu tutaziyo tugana, twazahajwe n'imbeho n'inzara, twabonye abacu bishwe n'agashinyaguro. Ibyo byose Nyagasani twabyakiranye ukwihangana kwinshi n'urukundo tugufitiye uko wabitugeneye mu migambi yawe y'iteka. Ibyo byose twabyemeye nk'uko Yesu Kristo yemeye ububabare bwe. Ibyo byose kandi twabyemeye dukurikije urugero rw'umuryango mutagatifu w'i Nazareti wahungiye mu Misiri, hanyuma ukawugarura mu mahoro. Dawe, icyo ushaka n'igikorwe, tuzi ko udushakira amahoro n'ihirwe. Tugutuye ibyatubabaje byose tugira ngo utabare igihugu cyacu. Gira impuhwe tubabarire, ukwemera guke tugira no kutakwizera bihagije.
babarira kandi ibyaha byose byakozwe muri iki gihe ubwironde inzangano kwica no gusahura n'ibindi natwe tubabarire natwe tubabarire abatugiriye nabi niyo mpamvu umuntu wese muri twe yiyemeje rwose kwigurura n'uwo yaba yaragiriye nabi tukwemereye kurushaho kugwa neza tubana kivandimwe turashaka kubaho bundi bushya mu bwumvikane mu bwubahane no mu gukurikiza ibyo duhabwa ntawe ushatse kwikubira abacu bapfuye bazize intambara baheruka ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro abacu bapfuye bazize intambara baheruka ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro abacu bapfuye bazize intambara baheruka ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro nyagasani mana mubyeyi udukunda nta wundi dutezeho amahoro uretse wowe nta wundi dutezeho umukiro mu izina rya Yesu Kristo duha amahoro yawe intambara n'inzangano biranduke burundu mu mitima yacu Roho Mutagatifu ayigorore twese tumenye ko data ari umwe tubane ikivandimwe umuryango mutagatifu w'i Nazareti ukugezeho irisengesho ubwongerere utwongerere ubutwari no kwihangana amina amina ndatracyakomeza ijambo ridushira imbere y'Imana uyu munsi ni ryo muri Yobu 19 umutwe wa 7 25 kugeza kuri 27 ndataka ko ndengana ntagira unyumva natabaza nkabura undenganura njyewe nzi ko umuvugizi wanjye ariho amaherezo azatunguka ku isi aza ndengere namara kunkangura azampagarika iruhande rwe maze mbonera Imana mu mubiri wanjye kuko ni njyewe ubwanjye uzayirebera nzayibonesha amaso yanjye bwite atari ayundi ngiye inyota inyuzuye umutima ubutumwa bwa nyina wa jambo yemwe abarwaye indwara zidakira umutima mwiza uruta byose nta bukire busumbye umutima ukeye yemwe abafite ingorane mu buzima bwanyu ingorane ntaho zitaba iyo zanze gushira urazitura buri mu Kristo wese asabwe gukora igitambo ijambo ry'Imana rwose nshatse kwirata sinaba ndi umusazi kuko naba mvuga ibiri ukuri ariko nabyo ndabyirinze ngo hato batankekaho kuba nsumbye uko bambona cyangwa uko mvuga maze kugira ngo ibyo bintu bihanitse nahishuriwe bizantera kwirarika nashinzwe umugera mu mubiri ariyo ntumwa ya Sekibi nguge inkubita nirinde kwikuza ibyo byatumye nsaba nyagasani gatatu kose ngo ayinkize maze aransubiza ati ingabire yanjye iraguhagije uko ububasha bwanjye bwigaragaza cyane cyane mu banyantege nke niyo mpamvu mpisemo kwiratira mu ntege nke zanjye kugira ngo ububasha bwa Kristo bunyituriremo bityo mpimbarirwe mu ntege nke zanjye mu bitutsi mu majye mu bitotezo no mu ihagarika mutima mbigirira Kristo kuko igihe cyose mba mfite intege nke ari bwo nyine mba nkomeye Bakristo bavandimwe twakire neza ijambo ry'Imana. Icyo turizirikana Paulo mutagatifu ari mu bantu bamenye kwakira imibabaro yabo bakayihindura isengesho uburwayi n'izindi ngorane ntiyashoboraga kubihagarika ubwe ariko ntibyamubujije gukorera nyagasani. Bikira Mariya ni akarusho niyo mpamvu ikibeho yadusuye akadwigisha gusobanukirwa ububabare butagira ingano yagize mu gihe cyose yari mu muhamagaro wo ku isi tutibagiwe ko umwana wa Yesu Kristo yadukirishije ububabare n'urupfu rwe ku musaraba tumwisunge kugira ngo tujye duhora
twishimiye ko Kristo yadutsindiye urupfu maze tuzashobore kuruhukana nawe mu ihirwe ry'ijuru. Umugambi w'uyu munsi twihane gusura no gusabira abarwayi n'abababaye kuko muri bo Yesu ubwe atwiganiririza. Umurongo uri muri Matayo 25 igice cya 25 umurongo wa 40. Tujye dutubura ububabare bwacu ko igitambo gihongerera ibyaha by'abandi kugira ngo tugire uruhare mu mugambi w'Imana wo gukiza isi. Muri iyi noveni turakomeza dusabire umuvandimwe wacu Esperance n'umuryango we wose ndetse tutibagiwe n'imiryango yacu. Turakomeza kuzirikana igihugu cyacu. Turakomeza kuzirikana igihugu cyacu kiri mu kangaratete, ariko nta kundi tumaze kubona ko na Bikira Mariya yanyuze mu mibabaro, ariko nyuma yaho akaza kuyikira akambika ikamba ry'ikuzo. Natwe dukomeze twihangane, tuzatsinda, ukuri kuzatsinda, Uhoraho ari kumwe natwe. Twizere Imana kandi dukomeze dusenge dushizeho umutima wacu. Reka tuvuge ndakuramutsa Mariya 10 hanyuma turi buze gusoza. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje ababyeyi b'umugisha. Byarasingizwa Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urayidusabira abanyabyaha kubaho n'igihe tuzapfira. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urayidusabira abanyabyaha kubaho n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tuzapfira. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kubaho n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, ndakuramutsa Mariya wuzuye neza muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha n'igihe tuzapfira. Amina. Kuba w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Tugire amahoro ya Kristo. Ku izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Amina.
izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristo urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe mwese. Bavandimwe tugeze kuri uyu munsi wa 23 dusabira umuvandimwe kandi inshuti yacu Esperance Mama Rwanda, dusabira biciwe igakurazo n'abandi banyarwanda bose. Uyu munsi tugeze mu Ruhengeri turareba abantu bose biciwe muri mu Birunga n'abantu bose batwikiwe mu buvumo bwo mu Ruhengeri. Ntabwo ari bake cyane, ni benshi, ni benshi cyane cyane mu gihe cy'abacengezi. Ni abantu benshi cyane turi kwibuka. Imana ibakire kandi baruhukire mu mahoro. Twicishe bugufi twange ibyaha byacu kugira ngo dushobore gutura igitambo gitagatifu dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana Data ushobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje mu byo nirengagije kuko naracumuye rwose. Icyo gituma Mariya Mutagatifu mubikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose. Imana ishobora byose, nyir'impuhwe, nyir'imbabazi, nitubabarire dukize ibyaha byacu, ituvure ibikomere byo ku mutima no mu bwenge, maze wa munsi nugere izatwinjize mu bugingo bw'iteka. Amina. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, ukomeje kugenda uduhishurira ko uri Imana ikunda abantu bayo, ikunda abantu bose itavanguye. Duhe natwe gukundana nk'uko Mama Esperance yabitweretse, agakunda bose, akabakunda atabaca ubwoko cyangwa aho bavuka, akarere cyangwa se ikindi cyari cyo cyose, akabakundira kari bene muntu, akabakundira kari abanyarwanda. Duhe twese kugukunda Nyagasani, dukunda abavandimwe kandi natwe twikunde, bityo muri uku gusoza uyu mwaka wa liturujiya bitwinjize muri rwa rukundo ukunda buri wese, wowe Mana ihorana urukundo n'amahoro ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel. Muri iyo minsi Danieli abwira Nebukadinezari ati, shobuja rero warabonekewe, dore weretswe ishusho rinini cyane kandi ribengerana byahebuje, ryari rihagaze imbere yawe, urireba bigatera ubwoba. Umutwe w'iryo shusho wari zahabu iyunguruye, igituza n'amaboko ari feza, inda n'amatako ari umuringa, amaguru akaba icyuma, naho ibirenge icyuma kivanze n'ibumba. Uko wakaryitegereje ako kanya, hahananuka ibuye nta n'ikiganza kirikozeho, kikocora kuri bya birenge by'icyuma kivanze n'ibumba rya rya shusho, irabijanjagura. Nuko icyuma n'ibumba, umurenga na feza na zahabu bijanjagurikira icyarimwe, bihinduka nk'umurama wo ku mbuga muki, umuyaga urabitwara ntihasigara na busa. Ibuye ryari kocoye iryo shusho rihinduka umusozi munini wuzura isi yose. Inzozi warose rero ni izo ngizo, naho igisobanuro cyazo tugiye kukivugira imbere yawe. Ni wowe ubwirwa shobuja, mwami w'abami. Imana nyir'ijuru yaguhaye ingoma n'ubutegetsi
ububasha n'icyubahiro ishyira mu biganza byawe abantu inyamaswa zo mu gasozi n'inyoni zo mu kirere aho ziba hose kandi ikugira umugenga wa byose umutwe wa zahabu rero ni wowe nyuma yawe hazaduka indi ngoma idakomeye nk'iyawe ikurikirwe n'ingoma y'umuringa ibe iya gatatu ikazagenga isi yose hazaza n'iya kane ikomeye nk'icyuma mbese nk'uko icyuma kijanjagura byose ikabihindura ivu iyo ngoma nayo izo zose izazijanjagura izihindura ivu bya birenge wabonye bikozwe mu ibumba rivanze n'icyuma ni ingoma izacica ukubiri ikazigiramo ubukomere bw'icyuma nk'uko wabonye icyuma kivanze n'ibumba ritwitse ibyo birenge rero bikozwe mu cyuma kivanze n'ibumba ry'umubumbyi yerekana ko iyo ngoma izakomera ku ruhande rumwe ku rundi koroha nk'uko wabonye icyuma kivanze n'ibumba ritwitse abami b'iyo ngoma bazavanga amaraso yabo n'ay'abandi ariko ay'ubusa wose gusabana mbese nk'uko icyuma kitavanga n'ibumba mu bihwanye mu gihe cy'abo bami imana nyir'ijuru izashinga ingoma itazigera irimburwa bibaho cyangwa ngo yegukanwe n'undi muryango izajanjagura kandi itsembe izo ngoma zose ariko yo izabaho iteka mbese nk'uko wabonye ibuye rihanantuka ku musozi nta n'ikiganza kiyikozeho igahindura ivu icyuma umuringa ibumba ritwitse feza na zahabu bityo rero imana isumba byose yamenyesheje umwami ibigomba kuzaba ngizo inzozi zawe nk'uko wazirose n'igisobanuro nyakuri cyazo iryo ni ijambo ry'imana dushimiye imana zaburi ni muri daniyeli 57:58-59 indirimbo biremwa mwese nimusingize nyagasani biremwa mwese nimusingize nyagasani nimuririmbe kandi mumurate iteka bamarayika ba nyagasani nimusingize nyagasani biremwa mwese nimusingize nyagasani bamarayika ba nyagasani nimuririmbe kandi mumurate iteka ryose ijuru nawe singiza nyagasani mumuririmbe kandi mumurate iteka ryose maze yo hejuru y'ikirere mwese nimusingize nyagasani nimuririmbire kandi mumurate iteka ryose banyabubasha mwese nimusingize nyagasani nimumuririmbire kandi mumurate iteka ryose amina alleluya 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 nyagasani yezu nabane namwe kandi muhorane amagambo y'ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka nahabwe ikuzo nyagasani Luka 21:5-11 bamwe barataga ingoro y'imana bavuga uburyo yubatswe n'amabuye meza kandi irimbishijwe ibintu byatuwe imana ariko Yesu aravuga ati hari igihe biriya byose mureba
bizasenywa nihagire nibuye risigara rigeretse kuri imbi. Baramubaza bati mwigisha ibyo bizaba ryari kandi ni ikihe kimenyetso kizerekana ko bigiye kuba? Yesu aravuga ati muramenye ntimuzayobe kuko hazaduka benshi biyita izina ryanjye bavuga bati nishiye Kristo akandi bati igihe kiregereje ntimuzabakurikire nimwumva urusaku rw'intambara ni nyivumbagatanyo ntimuzakuka umutima kuko ibyo bigomba kuba ariko iherezo rya byose ntirizahita riba. Yungamo ati igihugu kizarwana n'ikindi kandi umwami atera undi mwami hazabaho imitingito ikaze kandi hirya no hino hatera inzara n'ibyorezo hazabaho n'ibiteye ubwoba n'ibimenyetso bikomeye bivuye mu ijuru. Iyo ni inkuru nziza ntagatifu. Bavandimwe, mu magambo make cyane kandi avunaguye turasoza umwaka wa liturujiya. Amasomo tugenda twumva niyo mpamvu atwereka iby'ishira ry'isi, akatwereka uko abakristu ba mbere bahoraga bategereje ko Nyagasani Yezu yagaruka, ko Nyagasani Yezu yahindukira, bagashakisha ibimenyetso. Natwe muri iyi minsi hadutse abahanura b'inyoma, haza abantu benshi batwereka ko Yezu Kristu nguyo, Yezu Kristu nguriya, abahanuzi bateye ni benshi ntibabarika. Ariko hari ijambo ryo kwizerwa twumvise mu ivanjili, ibyo ntibekabakura umutima. Nabaha akantu gato k'umwitozo nkunda guha abantu cyane cyane iyo turi kuganira muri gatigisimu, nkababaza ntibakubwiye ngo Yezu Kristu uyu munsi saa sita y'ijoro ari buze kugaruka, isi iri buze kurangira, wakora iki? Hari abambwira ngo najya kwicuza ibyaha, hari abambwira ngo najya gusaba imbabazi, hari abambwira ngo najya mu misa, hari abambwira ngo najya gusenga. Kuki utabikora se kandi utazi isaha ntumenye n'umunsi? Ngahera aho ngaho mbabwira, hari teatre twigeze gukina twiga mu iseminari yitwa Cisera Vivre, amasaha atandatu gusa kugira ngo umuntu abeho. Iyo teatre ni nziza cyane, yerekanaga ukuntu burugumestire yajyaga gusaba imbabazi akavuga ibyaha yakoze, umugabo agasaba imbabazi umugore akavuga ibyaha yakoze, umugore agasaba imbabazi umugabo amubwira ibyaha yakoze, byose kugira ngo wa munsi w'imperuka uje kurangira ugere nta byaha afite. Noneho ya saa sita y'ijoro igeze, umusinzi umwe niwe wakomezaga agenda hanze areba ko isi iri burangire, isi ntiyarangira. Bukeye abantu bose bagize isoni, umugore akagira isoni zo kureba umugabo mu maso, umugabo akagira isoni zo kureba umugore mu maso, meya akagira isoni zo kureba burugumeza akagira isoni zo kureba abantu mu maso. Kubera iki? Kubera ikinyoma. Ikinyoma kiraryana. Tubaho twihishahisha, tubaho tubeshya ibyo bintu nibyo Nyagasani ashaka kutuvuga ati nimubeho nk'uko isi iri kurangira uyu munsi, mutunganye byose nk'aho isi yarangiye, ubundi nirarangira muzigire mu waho. Kugira ngo mbahe urundi rugero nsoza, Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu ngo bigeze kumubona ari supereri bamubonaga ari gusimbuka umugozi nk'abana, kureba ko abana basimbuka umugozi, avuga ati ariko nk'ubu rwose Yezu ahindukiye agasanga nakomeza ngasimbuka umugozi. Ubundi se ko ndi Yezu mwiteguye, ntabwo nahindura rwose, nakomeza nkikorera ibyo ndi gukora, nta kindi kintu, ndamwiteguye. Yezu rero tujye duhora tumwiteguye ko yahindukira muri aka kanya, kandi ndakeka ko iyi misa, izi misa dusabira Esperance, abantu benshi mwari muzi ko we yahoraga yiteguye. Ndibuka ko ari cyo twagiranye ikiganiro cya nyuma kuri Radio Urumuri, kwibuka abasenyeri baguhiga kurazo, kwibuka na Sheje. Ndibuka ko yambwiye ati ndumva meze nabi, ndumva ndembye, kandi koko yavuye mu kiganiro ajya mu bitaro ku byari COVID. Turabihisha pe, turabihisha kandi tuba intwari tugera ku munsi wa nyuma, kuko mu bantu babimenye
turi batatu abana be babwiye bati SP amaze kwitaba Imana nibwo twabitangiye kubatangariza mwe abari muri umwiherero irizie ndibuka karije naboherereje message mbabwa n'SP yitabye Imana uko twari tumaze iminota nka 25 turi gutekereza turabitangaza dute turabivuga dute kugira ngo babandi batwishima hejuru bataza kubimenya babimenye ngira ngo ku munsi hafi wa kabiri kwabishyize ku maradio kwarayikoze bitaramo bworo twiteguye gora tumeze nk'abari mu rugendo ariko tuzi neza yuko iyi satari yacu turi abagenzi kandi ko nyagasana ahindukiye kwa mwakira tumwiteguye nguko ku mukristo abaho nguko ku umuntu wemera imana abaho nguko ku umuntu ukunda abagenzi be ukunda n'Imana na kiliziya yagombye kubaho dusabirane rero muri iki gitambo cy'ukaristiya dusabira abantu bose kwisabire natwe ubwacu kugira ngo dukomeze twitegure nyagasani ntituzatungurwe nihindukira rye Tu es
bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose nyagasani niyakira igitambo tumuhereje mu biganza byawe ngo giheshe izina ry'isingizo n'ikuzo kandi kitugirira akamaro kikagirira na kizi yose ntagatifu nyagasani mana nyirubuntu budashira habwa impundu urakarama habwa icyubahiro kubera aya maturo waduhaye ngo tuguhereze umubiri n'amaraso by'umwana wawe bihinduka ifunguro ritunga ubuzima bwa roho bw'abagaragu n'abaja bawe akira aya maturo uyakirane n'abagaragu n'abaja bawe dusabira cyane cyane abaguye mu ruhengeri mu buvumo bwo mu birunga bishwe urw'agashinyaguro baterwa batwikira amapine n'imyotsi na za gaze n'ibintu byose bidakwiye gukorerwa ikiremwa muntu ureba abagaragu n'abaja bawe baguhiga kurazo barashwe amasasu y'urufaya urebe n'abagaragu n'abaja bawe bose bishwe hakoreshejwe imipanga udufuni akangoyi ubwo bwicanyi bwose nyagasani ubakire kandi Mana uhe n'ababagiriye nabi bose kugira umutima ugaruka mu murongo basaba imbabazi kubwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu nabane namwe namwe kandi nimuhorane twerekeze imitima yacu ku ijuru birakwiye kandi biratunganye nyagasani nushimire nyagasani Imana yacu birakwiye kandi biratunganye ni koko birakwiye biratunganye ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani Imana nyir'ubutagatifu wowe Mana ushobora byose ugahoraho iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu waremye muntu umwishushanyije umusingi isi kugira ngo ayitunganye igihe kandi yanze kukumvira akibuza atyo ubucuti bwawe ntabwo wamutereranye ngo ahere ku ngo y'urupfu n'icyaha ahubwo wagobotse abantu bose bitewe n'impuhwe zawe usanzwe ubagirira utwigisha ukoresheje abahanuzi bawe nuko wa munsi ugeze utwohereza umwana wawe w'ikenege kugira ngo aza twigishe uburyo tugomba gukurikiza amategeko yawe uduha kiliziya ngo ikomeze idufashe kwivugurura no kugukunda no kugukorera no gukunda abavandimwe bacu nicyo twifatanya n'abamarayika n'imitwe kandi yose b'ingabo zo mu ijuru tukaririmba indirimbo y'igisingizo cyawe tuvuga ubudahwema tuti nyir'ubutagatifu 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 ni nyagasani Imana umutegetsi w'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe nahabwe hasingizwe uje mu izina rya nyagasani nahabwe kuko kuri nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose none mu byo wacu turagusaba ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo maze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke nyagasani atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko yoroza abigishwa bavuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nkuko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro mu biganza nanone arashimira nuko yereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze munyweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanyu Mucunguzi wacu singizwa ibiremwa byose n'ibintu Yeah.
Yesu karyo turahamya ngwino nyagasani none rero nyagasani mu gihe twibuka urukundo z'uko by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuyurwa no kugushengera tugaguhereza amaturo turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe basangire umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo uwo mutagatifu waduhuze kunga ubumwe nyagasani ibuka kiliziya yawe yongeye ku isi hose maze guhora ijya mbere mu rukundo hamwe n'umugaragu wawe papa wacu Francisco abepiskopi bose abantu bose bagushakashakana umutima utaryarya nyagasani giribambe wumva amasengesho tugutura muri iyi minsi 30 dusabira umuja wawe Esperance Mukashema mama Rwanda dusabira abantu bose bo mu muryango we bitabye Imana dusabira Sheja n'abepiskopi n'abapadiri na Furere Nsinga bagwiga kurazo dusabira abagaragu n'abaja bawe baguye mu cyahoze kitwa Ruhengeri cyane cyane abaguye mu buvumo bwo mu birunga bakire nyagasani ubiyereke kandi bahumurizwe kuko bapfuye bataka batakamba batabazi izina ryawe natwe twese abagaragu bawe n'abaja bawe tukiri muri uru rugendo kuri iyi si uduhe guhora twivugurura dore twiteguye kushobora kugaruka muri aka kanya bityo hamwe na bikira mayo umubyeyi muhire w'Imana Yosefu mutagatifu umugabo udahinyuka intumwa zawe ntagatifu n'abandi bagatagatifu bo bakunyuzwa byagiye bisimburana tuzagusingiza tukurata ku bwa Yesu Kristo umwami wacu dawe mani ishobora byose kibayiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo abihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu kuko bihora bisimburana iteka amina nkuko twabibwirijwe n'umukiza akabitwigisha akabiduhamo urugero dusinge tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ni ryubahwa ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga babarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago nyagasani turakwingiza udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakaze mu mahoro impuhwe zawe ziturengereza udukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire no kuza k'umukiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe uyihe amahoro kandi wumvire mu bumwe wo ubaho ugategeka iteka ryose amina nimugire iteka amahoro ya nyagasani ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu Yesu uduhamagara dore ntama w'Imana dore ukiza ibyaha by'abantu dore udusaba guhora twiteguye kuko tutazi umunsi ntitumenye n'isaha dore nyagasani ndorukize ibyaha bya ntama w'Imana ndorukize ibyaha by'abantu nyagasani singwe kwa kwa kimwe wanjye ariko kuvugisha umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bizatugeze mu bugingo bw'iteka amina sengesho ryo guhazwa buroho munsi ibirenge byawe Yesu wanjye ndagupfukamiye kandi mbikwiye ku mutima washegeshwe kandi wihana mu gusabye imbabazi nemeye ko jyewe wese ndi nk'ubusa busa imbere y'ikuzo ryawe rihebuje ntacyo ndi cyo ariko ndagusenga mu isakramentu ry'urukundo rwawe ndakuramya mu karisitiya irenze imyumvire n'imivugire ndifuje kukwakira mu byumba byose by'umutima wanjye
ukennye kandi ubukeneye ukeneye impuhwe zawe utuye roho yanjye kugira ngo unyuzemo umunezero kuguhabwa mu masakramentu yawe ndashaka kuba nawe nawe no kukwakira buroho wino sanje kuko nanjye nje gusanga yewe Yesu wanjye urukundo rwawe nirugurumane mu buzima bwanjye bwose haba muri ubu buzima yewe na nyuma y'urupfu ndakwemera ndakwizera kandi ndagukunda uko ibihe bizahora bisimbura niteka amen dusabe Nyagasani Imana wadutungishije umubiri n'amaraso by'umwana wawe waduhagije ijambo ryawe vugurura kandi rigatanga icyerekezo cy'ubuzima habwe icyubahiro uhabwe ikuzo maze izina ryawe rihore risingizwe iteka wakire amasengesho n'ibyifuzo byose twakugejejeho ndetse utwuzurize na bimwe tudatinyuka kugusaba ku mugaragaro abantu babyumva kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane ubushobora byose nabaho umugisha abarinda icyaha n'igisa nacyo abarinda ikibi aho cyaturuka cyose ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen igitambo cy'Ukaristiya kirahumuje tugume mu mahoro ya Yesu Kristo kuganwa n'abantu bamahanga yose kuko waratoranijwe Afurika yose n'izibiririmbe isi yose ivomi wacu icyo yari yarabuze mu bantu urakizihirwa n'inganzo z'abahanzi kibeho warahanuye Amerika yose n'izibiririmbe isi yose ivomi wacu icyo yari yarabuze mu bantu Kiveho waratoranijwe
kibeho ukuri wamenye kuragatsinda ikinyoma kurakarenga imipaka Asia yose nizibiririmbe isi yose ivomye iwacu icyo yari yaravuze mu bantu kibeho urwa umwami kazi kibeho waratoranijwe kibeho Kibeho muhamya wa kiliziya Rumuvunyi w'abantu Barakaza bakugane Uburayi bwose buze buririmbe Isi yose ivome iwacu Icyo yari yarabuze mu bantu Kibeho urwa umwami kazi Kibeho waratoranijwe Kibeho watumwe ku mahanga Afurika yose nizibiririmbe Isi yose ivome Kibeho waratoranijwe Kibeho watumwe ku mahanga Afurika yose nizibiririmbe Isi yose ivome iwana Icyo yari yaravuze mu bantu